Icyo navuga ni uko nkurikije aho tugeze dukorana n'abatoza, navuga ko ari byiza kandi urabona yuko batuzanye n'abatoza beza babasha kudutoza ibintu biri moderne kandi tukanabyishimira tukanabyumva. Ni abatoza beza kuko tumaze gukorana n'iminsi mike tumaranye, ntacyo nge nabanenga, turimo gukorana neza cyane kandi turi no ku rwego rwiza, urabona ko ari ibintu bishimishije. Urabona ari itandukaniro ugereranyije n'abatoza mwahoranye? Bo, urabona buri muntu wese agira karite ze, agira imitoreze, agira uburyo, agira filozofi ze. Ntabwo navuga yuko rero wenda abo twakoranaga bo ari babi cyane ku buryo navuga ngo aba nibo beza kurusha. Abo twakoranaga bafite filozofi zabo n'aba bafite izabo, kandi urumva rero ni ibintu bitandukanye.